ikomeye ikomeye gikomeye umwami n'igitare gikomeye nyambere y'ubuhungiro nkera nyinshi ariko ni ni jambo rimwe ni good rugero ariko mu Kinyarwanda kuko hari inteko z'amagambo zitandukanye hari mwiza beza heza bwiza niyo mpamvu yego ni n'ururimi rukomeye ariko ushobora kuvuga ushobora kwiga ushobora gusoma kandi harabantu ndabasuhuje inshuti za Talent TV televiziyo yanyu ibagezaho ibiganiro byiza bitandukanye nkuko mubizi tuganira n'abantu batandukanye mu bintu bitandukanye babashije kwiteza imbere bafite ahantu bavuye ndetse naho bagejeje kugira ngo badusangize ubwo bumenyi Ikiganiro cyacu giheruka twaganiriye n'umudamu witeje imbere abikesha kwigisha ururimi rw'Ikinyarwanda yigisha abanyamahanga ndetse n'abanyarwanda batavukiye mu Rwanda cyangwa bahavuye ari bato batagize amahirwe yo kumenya no kwiga Ikinyarwanda. Nkuko rero twabibasezeranije uyu munsi turaganira n'umwe mu banyeshuri b'abanyamahanga bakirimo no kwiga ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo twumve aho ageze yiga ururimi rw'Ikinyarwanda n'uburyo koko bishoboka ko umunyamahanga yavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Muze kutubabarira hashobora kuza kubamo amakosa makeya kuko ni umunyamahanga nyine ariko turaganira mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Murakoze mbahaye ikaze njye ugiye kubagezaho ikiganiro nitwa Devote. Murakoze cyane nitwa Janelle mvuye mu Rwanda ariko ndi umunyamerika naje mu myaka 2017 2017 okay nasanze urimo kwiga ikinyarwanda watangiye kwiga ryari natangiye kwiga ikinyarwanda naje mu Rwanda mu myaka 2017 kandi ndimo kwiga muri iminsi. Ni byiza cyane. Ni iki cyaguteye kwiga ikinyarwanda? Nifuje kwiga ikinyarwanda kuko nkorana n'abanyarwanda. Ni byiza cyane ko waje mu 2017 ariko birumvikana ko uzi ikinyarwanda cyinshi. Ni ubuhe buryo wakoresheje kugira ngo uyu munsi ube wabasha kuvuga ikinyarwanda ubashe kumvikana n'abantu bavuga ikinyarwanda? Njyewe ndatekereza ko uburyo bwo kwiga ikinyarwanda no kuvuga ikinyarwanda neza ni kugerageza kuvuga munsi buri munsi n'amagambo make cyangwa amagambo menshi ariko ugomba kuvuga ikinyarwanda buri munsi niba ushaka kuvuga neza kuko n'ururimi rikomeye ariko buhoro buhoro ushobora kuvuga neza n'abaturanyi n'inshuti n'abandi kandi uko n'uburyo ganje na yego nize na ikinyarwanda no yego
Yego, urakoze cyane Janelle. Ndatekereza ko uri mu banyamahanga bakeya bari mu Rwanda bashobora kuba bazi Ikinyarwanda. Ese hari ninde hari umuntu wakugiriye inama cyangwa se wakubwiye ngo ugomba kwiga Ikinyarwanda cyangwa ni wowe gusa wabitekereje? Oya, ndatekereza ko abanyamahanga bose bagomba kugerageza kuvuga Ikinyarwanda kuko mu Rwanda hari umuco mwiza ariko kumenya umuco w'u Rwanda neza ugomba kumenya Ikinyarwanda kuko hari amagambo matandukanye kandi ntidufite mu Cyongereza. Ego, urugero ni ariko ndabizi hari urugero ngusa ngomba kubyibuka. Ushobora kuvuga mu Cyongereza nta kibazo. Urugero ni ufite amaso y'inyana. Yego, mu Cyongereza dufite aya magambo ariko ntidufite isabunura igisobanura. Yego, murakoze cyabyo. Amaso y'inyana bisobanura. Uri mwiza cyane. Ni ukuri nibyo. Mu Cyongereza ni gute ushobora kubivuga? Amaso y'inyana ni gute babivuga mu Cyongereza? Mu Cyongereza sinzi gusa sinzi kuko aya magambo ni meza cyane ariko mu Cyongereza gusa dufite uri mwiza, you're beautiful, cyangwa rimwe na rimwe amagambo mabi kubivuga ariko ni amaso y'inyana ni byiza cyane kuko n'umuco mu Rwanda hari inka n'inyana ni hari amatungo. Yego, amatungo y'ingenzi. Yego, mu muco inka n'inyana na inka ni amatungo y'ingenzi mu muco nyarwanda. Ese mu muco w'Abanyamerika hari mwe mfite amatungo ari ingenzi? Yego, ariko ndatekereza ko dufite imico myinshi muri Amerika, niyo mpamvu sinshobora kuvuga ni imico yose hariya. Ariko ni kagoma ni nyoni. Inyoni, yego. Gusa kuko ni nyoni ifite imbaraga kandi ishobora gukora ibintu byose yo sinzi ariko turayikunda. Yego, turayikunda. Okay, Janelle, ni byiza cyane. Ni iki cyakugoye mu kwiga Ikinyarwanda? Mu Kinyarwanda hari ibintu byinshi byagonye. Yego, kuko hari mu Cyongereza ndufite ntera nyinshi ariko mu Kinyarwanda hari ntera nkeya cyane. Urugero ni mu Cyongereza dufite beautiful, perfect, good, wonderful. Ariko mu Kinyarwanda ni mwiza. Niba n'umuntu mwiza. Hari umuntu mwiza. Ariko urundi rugero ni inteko z'amagambo. Kuko mu Cyongereza dufite nkera nyinshi. Ariko ni jambo rimwe. Ni good. Rugero. Ariko mu Kinyarwanda kuko hari inteko z'amagambo
zitandukanye hari mwiza beza heza bwiza ryiza ryiza ya rwiza yego amagambo menshi ariko mu cyongereza ni jambo rimwe uzina ntera n'inteko Janelle umaze kwiga ibintu byinshi cyane hari n'abanyarwanda bamwe batazi inteko uvuze inteko ntashobora kumva ibyo ari byo ariko wowe urumva ko ugeze kure cyane ariko mu cyongereza sinzi ikiboneza mvugo mu cyongereza ariko kuko nizi kinyarwanda ngomba kumenya neza ikiboneza mvugo kuko n'ururimi izi ritandukanye cyangwa rutandukanye kandi rukomeye ariko buhoro buhoro mfite abarimo beza kandi niga buri munsi kuko muri cyorezo mfite akazi gace niyo mpamvu niga buri munsi ariko mvuga ikinyarwanda buri munsi kuko ugomba yego mu myaka itatu ishize niki wakunze mu Rwanda hari ibintu byinshi nkunda mu Rwanda ariko mbere na mbere nkunda umuco w'u Rwanda yo gusura no gusabana no gusangira niyo mpamvu nkunda gutura mu Rwanda cyane Wow, uvuze gusangira mpita ntekereza ni ibihe biryo byo mu Rwanda ukunda hari ibiryo byinshi kuko nkunda ibiryo ariko mu Rwanda hari ubugali n'isombe nziko inshuti yanje buri gihe yaratekaga isombe n'ubugali yambwiye gwino dusangire niyo mpamvu yego ndabikunda ibi biryo kandi nzi ko ni byiza kurya ibijumba cyangwa mwiyumbati n'ikivuguto yego uzi ikivuguto ni byiza cyane nashaka kukubaza kubera uri umunyeshuri w'ikinyarwanda ese wari wagira ubushobozi bwo kuba wakurikirana nk'amakuru cyangwa ibindi biganiro bitandukanye kuri televiziyo ivuga ikinyarwanda rimwe na rimwe ngerageza kureba televiziyo mu kinyarwanda n'ikinyarwanda ariko birakomeye kumva ibintu byose abanyamakuru bavuga ikinyarwanda bwangu cyane vuba nk'imashini doda niyo mpamvu birakomeye ariko ndagerageza kandi nzacyumva yego vuba ndizera ko yego uzakimenya vuba urakizi cyane ahubwo nawe mu minsi iri imbere uzaba umunyamakuru kuri televiziyo imwe yo mu Rwanda ivuga ikinyarwanda kuko uvuga ikinyarwanda cyinshi cyane yego tuzare birashoboka ariko hari njyewe nzi amagambo menshi kandi n'igikiboneza mvugo ariko hari ibindi bintu byinshi ngomba kwiga niyo mpamvu ndatiga yego ndakiga buri munsi Janelle uratangaje cyane ni wewe munyamahanga dushobora kuba tuganiriye kandi umaze igihe gito cyane mu Rwanda imyaka itatu ni mikeya cyane ukaba ushobora kuganira n'umuntu iminota irenze 10-20 udakoresha icyongereza ni byiza cyane kuraje uzakimenya yego Janelle tukiganira nagira ngo nkubaze mu Rwanda wari umaze gutembera ahantu hangana gute se wabonye u Rwanda rumeze rute muri rusange kuko akazi kanje
hara abana abantu dukurana mw'igihugu cyose mw'igihugu hose maze gutembera ahantu hose mu Rwanda hafi ya hose kandi njyewe ndatekereza ko Rwanda ni igihugu cyiza cyane yego Rwanda ni rwiza Rusumo na Kibungo Kayonza Mutara Gicumbi Bugesera Kamembe Huye yego hafi ya hose kandi ndahakunda Janelle igihugu cyose urakizi dusa nk'abagana ku musozo abantu benshi bakunda kuvuga ko cyane cyane abanyamahanga ko n'abanyarwanda bamwe na bamwe bakunda kuvuga ko ikinyarwanda ari ururimi rukomera ese wagira ihe nama abantu bashaka kwiga ikinyarwanda ariko bakagira ubwoba bagatinya ko bikomeye njewe ndatekereza ko yego ni n'ururimi rukomeye nukuri ariko hara bari mu beza ikigari kandi cyangwa handi hanhu ariko yego inama inshaka gubaha ehe ni jerajeza kwiga kuko wenda abanyamahanga bafit amahirwe menshi yo kwiga du fit inshingano zinjenzi zo kwiga no kumenya no kuvugana na banyarwanda na baturanyi n'inshuti niyo mpamvu yego ni n'ururimi rukomeye ariko ushobora kuvuga ushobora kwiga ushobora gusoma kandi hari abantu barabafasha yego barabafasha urakoze cyane Janelle nashaka kukubaza hari nkatwa abanyarwanda iyo tuvuga icyongereza iyo tuvuga icyongereza natwe icyongereza ntabwo ari ururimi rwacu usanga nk'iyo ndi kuvuga icyongereza nkivugana n'undi n'umunyamahanga no rugero usanga nk'umunyarwanda wundi avuga ko kuvuga icyongereza nabi akanseka no rugero uvuga icyongereza nabi ugasanga abantu bamwe batinya kuvuga icyongereza cyangwa igifaransa gike bazi kubera abandi barabaseka ngo ntago bazi kuvuga icyongereza cyangwa igifaransa neza kandi ikiganiro tugiranye tuvuganye mu kinyarwanda abanyarwanda abantu bose bumva ikinyarwanda bacyumvise wabwira iki abo bantu baseka abantu ngo ntibavuga ikinyarwanda wabwira iki abanyarwanda baseka abantu ngo ntibavuga icyongereza cyangwa igifaransa neza kandi atari ururimi rwacu mbere na mbere ndashaka kuvuga ko njyewe ko mu yego mu ikiganiro nakoze amakosa mu rurimi nzi ko mvuga ikinyarwanda rimwe na rimwe n'amagambo sinzi ni mabi ariko ni yego nakoze amakosa yego ariko birumvikana yego niyo mpamvu rimwe na rimwe ngomba kwimseka I want to like say laugh at myself kwiseka kuko nzi ko yego nkora amakosa ariko ndishimiye kuko mfite inshuti nyinshi kandi izi nshuti zinamfasha cyane niyo mpamvu niba hari abandi bantu kandi barashaka kuvuga indimi ni biryo yego indimi zitandukanye kandi aba bantu barashaka kugerageza kuvuga tugomba gubafasha yego kuko
rimwe na rimwe niba abandi bara baseka cyane buri gihe undi muntu arashaka kuvuga ururimi rutandukanye uwo muntu ntushaka kuvuga yego kukivuga kuruvuga niyo mpamvu tugomba kugira imitima mwiza yego umutima mwiza yo gufasha wogufasha ni ukuvuga ko umuntu ushobora kunseka ngo ndimo kuvuga icyongereza nabi ni urugero njyewe nawe turimo kuganira mu cyongereza nkakora amakosa menshi kunseka ntago ari byiza yego si byiza nguseka buri gihe rimwe na rimwe hari amakosa kandi bose baraseka yego ariko ni byiza niba uzi ururimi neza kandi hari undi agerageza kuruvuga ugomba kumufasha yego kwiga no gusubiramo niyo mpamvu njyewe ndishimiye kuko mfite inshuti nziza cyane kumfasha kwiga no kuvuga ikinyarwanda nashaka kukubaza nihe nama wagira abandi banyamahanga bashaka kwiga ikinyarwanda cyangwa se hari n'abanyarwanda batakuriye mu Rwanda cyangwa batavukiye mu Rwanda cyangwa bavuye mu Rwanda ari abana bato ariko batazi ikinyarwanda niyihe nama wabagira yabatera imbaraga zo kuza kwiga ikinyarwanda simbyumva neza nshaka yego niyihe inama wagira cyangwa se waha abandi banyamahanga Rwanda ego bashaka kwiga no kumenya neza ikinyarwanda ndashaka kubabwira ko ikinyarwanda n'ururimi rwiza cyane nk'indirimbo mukanya urandirimbira akaririmbo kandi yego sinzi ugomba tugomba kugerageza kuvugana na abantu bose yego kandi hari amahirwe yo kwiga nturi wonyine wenyine hari abandi bantu barashaka kumufasha kubafasha kandi ndi hano urashaka kuvuga nanjye ni hano ariko sinzi kuko wenda na mbigisha ama yego nabi sinzi oya wabigisha neza ikigaragara wabigisha neza umaze kumenya amagambo menshi vocabulary nyinshi cyane ya birashoboka ko wabafasha abanyamahanga bashaka kwiga ikinyarwanda Janelle ashobora kubafasha nawe mu minsi iri imbere azaba ari umwarimu w'ikinyarwanda subiramo umwarimu w'ikinyarwanda mu minsi iri imbere nawe uzaba uri umwarimu w'ikinyarwanda uzaba next time we will be yego birashoboka n'ukuri birashoboka ariko nzi ko hari abarimu beza hano mu Rwanda kandi njyewe mfite akandi kazi niyo mpamvu ugomba kwiga na barimu yego bigisha ikinyarwanda neza cyane tugana ku musozo Janelle ufite gahunda ariko yo kuguma mu Rwanda cyangwa uzasubira muri Amerika sinzi kuko mfite contract na
n'akazi kanje kandi mfite indi myaka ibiri hano mu Rwanda ariko tuzareba kuko birashoboka nzaguma mu Rwanda birashoboka ko ufite fiancé w'umunyarwanda Imani izi byose kandi tuzareba birashoboka Janelle urakoze cyane tugana ku musozo nkuko nabigusabye urandirimbira akaririmbo kamwe k'ikinyarwanda umunota umwe indirimbo z'ikinyarwanda yego hari kuko ndasengera ku rusengero hano mu Rwanda nzi indirimbo zo gushimisha Imana niyo mpamvu nze hari umwami w'igitare gikomeye gikomeye umwami n'igitare gikomeye nyambere y'ubuhungiro Janelle urakoze cyane turagushimiye kuri kano kanya keza uduhaye kandi turatekereza ko nitwongera kugutumira uzongera ukatwemerera ukaduha umwanya murakoze cyane ndabashimira cyane kuri Talent TV kandi murakoze ndi yego sawa umugoroba mwiza twongeye kubashimira abakunzi ba Talent TV nkuko twari twabibabwiye murabona ko ibintu byose birashoboka tujya kenshi twibaza ko kuvuga indimi z'amahanga aribwo busirimu cyangwa se aricyo cyerekana ko wize ariko muramubonye ko n'abanyamahanga baba bashaka nabo kwiga ururimi rwacu rero ntitukaje twumva ko kuvuga ikinyarwanda umuntu kivuga bikuraho ko wize cyangwa se uri umuntu usobanutse murakoze cyane mukomeze mukurikirana ibiganiro bya Time TV umunsi mwiza